Nimuvuge ngo amen. Eliya ngo amaze gutamba, twasomye ibice 18, amaze gutamba igitambo ngo ahamagara umuriro w'Imana guva mu ijuru twika igitambo kirashya, afata abahanuzi ba Bayali ngo arabajyana arabica. Amaze kubica, Elizabeth ngo arabimenya. Aha batekereza Elizabeth ibyo Eliya yakoze. Eli ngo Elizabeth atuma kuri Ahabu, nagize ubwoba gushirirwa n'igitangaza. Umugore amutuma haramubwira ngo amaraso y'abahanuzi wishe uyu munsi nintaya hwanya na yawe, uzamenye ko ntari umugore. Umuntu wahagaritse imvura imyaka 3 n'amezi 6, umuntu wagiye imbere y'umwami Ahabu, umugore aravuze gusa. Iyo umuntu yashiriwe akaje kose kamutera ubwoba, ngo arirukanka ajya munsi y'igiti cy'umurotemu ngo yisabira gupfa, aravuga ngo icyabimara ngo sinduta basogokuruza ngo nuko ubugingo bwanjye wawurangiriza ahangaha. Imana iramureba, ere ibintu yamukoresheje, ngo marayika araza mukoma mu mbavu ngo amuha umutsima n'agacuma k'amazi ngo aranywa, ngo arangije arongera araryama. Dufite abantu bashiriwe kugera ku rwego barya bakanywa, ariko bakongera bakagira bate bakaryama. Marayika agaruka bwa kabiri arambwira ngo Eliya byuka urye kandi unywe, urugendo ni rurerure ruragukomereye. Ngo arabyuka ararya aranywa, iyo ndangwa yigendera iminsi 40 ngo ajya ku musozi w'Imana. Murabyibutse? Nimuvuge ngo amen. Twasanze rero gushirirwa atari ikibazo, ahubwo ikibazo ni ugushirirwa ntubimenye. Twasanze dufite abaririmbyi bari kuririmba barashiriwe, indirimbo ni imwe gusa, ijambo ni rimwe gusa, indimi ni zimwe gusa, ugasaba umuntu uravuga ururimi rumwe mu rusengero. Tubwire Imana itwongere itwuzuze, kuko twarashiriwe. Twari tubonye Samusoni, nihute Samusoni waryamye ku bibero bya Delila, Samusoni wigeze gufata intare n'amaboko ye, Samusoni wafashe kasa ya kindogobe, Samusoni wafashe ingunzu 300, ariko umunsi umwe ngo arashirirwa baramwogosha, imbaraga arafite ngo zishiramo, ngo ahaguruka agira ngo aracyuzuye ngo yikunkumuye, asanga byararangiye. Udufite abantu bapfa kwikunkumura gusa no mu rusengero muzabumva, ahindire nk'iriya ngo ri ngo zi ngo pa ngo ro togenda. Nta kintu ufite. Iko rugamba dufite, murakazana kadondo bekanya magambo akavuka agira ngo nakamashini ntaduha umwanya ngo dutekereze. Nyaboneka, iyo utari washirirwa uravuga tukabimenya, uraririmba tukabimenya, ibintu byose iyo ubikoze utari washirirwa duhita tumenya ngo uyu muntu afite imari nyayo. Nimuvuge ngo amen. Ibintu byagutinyutse n'ibyo ariko gutinyuka, ibyo ni ibimenyetso byo gushirirwa. Umuntu wese washiriwe mu bimenyetso bimuranga, icya kane aratinyukwa, arubahukwa, ugasanga n'ibintu byose byamubahaga nta kikimubaha. Ugomba kugera ku rwego ubwira Imana ngo numva narashiriwe, hari ibintu byantinyutse kandi byarantinyaga, hari message utarukwiye kwakira. Mpamvu umuntu uriya muntu atinyuka kwakira turiya tu message dupfuye, warashiriwe. Bigukundiye kumva nta kikugoye, wahaguruka mudufashe hamwe ejo twari tugereje, bihuteho gatoya muri tuze kuganira ijambo ry'Imana. Amavuta ntashire umuriro ntuzime. Isoko ni gakame ugeze igihe uzazira. Amavuta ntashire umuriro isoko ni gakame. Amavuta
tuzabonere kure Mwami wanje tuzajane Komera Imana amashyi menshi cyane Haleluya Turasoma itangiriro bice 38 Tangiriro dusome ibice 38 dusome umurongo wa 18 dutaruke dusome wa 22 tugere kuri 26 Itangiriro ibice 38 turasoma umurongo wa 18 dutaruke dusome wa 22 tugere kuri 26 dusome nawe aramubaza ati ndaguha ngwate ki aramusubiza ati mpa impeta yawe iriho ikimenyetso n'umugozi wayo n'inkoni witwaje arabimuha bararyamana amutwika inda 22 asubiraho yudari aramubwira ati ntawe nabonye kandi abaho bambwiye ngo nta maraya waruhari yuda aramusubiza ati nabyijyanire kwe gukorwa n'isoni dore nohereje uyu mwana w'ihene maze aramubura hashize amezi nk'atatu babwira yuda bati tamari mukazana wawe yarasambanye kandi afite inda y'ubusambanye yuda arababwira ati mumusore mumutwike bakimusora atuma kuri sebukwe ati nyiri ibi bintu niwe wanteye inda kandi ati ndakwinginze menya nyiribi impeta iriho ikimenyetso n'imigozi yayo n'inkoni Imana itugire neza turangiriza mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Matayo aho twasomye ejo Matayo ubutumwa bwiza bwa Yesu bice 25 turasoma umurongo 8 tugere ku 10 Matayo ubutumwa bwiza 25 turasoma umurongo 8 tugere ku murongo w'10 abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya ntiyadukwira twese ahubwo nimuje mu bahanjuzi muyigurire 10 bagiye kugura umukwaraza abari biteguye binjirana nawe mu bukwe urugi rurakingwa amen nitwa singira ngo Boniface ndwa hano dushimiye Kristo kandi wongeye kubana natwe ku uyu munsi wa gatanu w'icyumweru ka umunsi wa kabiri kuri nge ejo twarabanye kandi twongeye nanone gushimira ubuyobozi bw'itorero cy'umwihariko Ranchawa kugira ngo tuganire namwe ijambo ry'Imana harabo ejo twari turi kumwe rero hari nabo tutari turi kumwe mugini kumera bamwe baraza ejo akazi kakabatwara abandi bakaza bikagenda bihindagurika rwo rero burahufatira cyagukomerezaho kabona uruguze kugira butakaza batakurikiye ariko turimo turaganira ku ijambo ryitwa gushirirwa abo twabanye ejo turakomerezaho twari tugeze turimo turaganira ku ijambo ryitwa gushirirwa kwasanze ari kinyarwanda umuntu wese ashobora guhita yumva hashirirwa nde ashirirwa ryari habaye iki twasanze umuntu ushirirwa ni umuntu ufite ibintu akabibura abigizemo uruhari kandi atagombye kubibura kuko imifitiye umumaro cyangwa akabibura abisahuwe kubera uburangazi cyangwa itekamutwe ryabo ahuye nabo mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri abantu bajya bashirirwa twaraye dusanze ikibazo atari ugushirirwa ahubwo ikibazo ni ugushirirwa ugakomeza ugakora kandi ntacyo ufite kwasanze iduka ryose ritari mu imari igihe cyose umuntu urikoreramo hari ubwo ariva amahuye n'ibibazo iduka rigirwa ryiza nuko nyiraryo ahora yongeramo imari iyo rero ishize hari ugushiduka wasebye kwasanze no mu buryo bw'umwuka kwebwe iyo tugeze mu nsengero kenshi ukunda gusanga twibanda kuvuga ibintu byo mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umubiri tukahareka ntituhibanda cyane keretse wenda nk'iyo baduteguriye amahugurwa y'urubyiruko ayabashakanye niho usanga kenshi tuvuga iby'ubuzima busanzwe ariko kenshi mu materaniro tuba tuvuga iby'umwuka rero shaka kuza kuvanga cyane nkababwira ko no mu buryo bw'umubiri abantu bajya bashirirwa
n'ibintu duhura nabyo ni experience tubona haba mu miryango haba mu bana twabyaye hari ugera mu muryango ugasanga abantu barashiriwe umugore n'umugabo bashakanye umugabo akarambagiza abwira umugore amagambo igihumbi ku munsi bagera mu rugo akajya avuga biri gusa uwo muntu umwumva atarashiriwe adakeneye ukuntu yabigenza nigeze mbibabwira hanga ukuntu nasuye famiye imwe ngeze nsanga umugore yarananutse arambwira ati nta kindi cyananuye nananuwe n'amagambo meza y'umugabo yajyaga ambwira atakimbwira ese wambwira rimwe mu yajyaga kubwira ati mukozi w'ima ati yo wambwira ko mfite amaso nk'ay'inyana ati nahitaga numva niyongereho nk'ibiro bitanu ati buri kintu ubona cyangiza gitya n'amagambo meza ntakibwirwa iyo umuntu arambageza abafite ibigambo yavuze amagambo yamurenze bagabo muri aha ngaha mushaka ko uburyo mwongera mugarura amagambo meza mu rugo umugore yarambwiye ati ngaho rero mbariza uyu mugabo twaguhamagaye twembi ngo tuganirize ikibazo dufite mu rugo tugikemure kuko ndi umutima wanjye ugiye guturika ati iyo wambwiraga iryo jambo numvaga sinzi ukuntu mbaye ati amaze nk'imyaka itanu atarimbwira umugabo ndangira amubwira ndese mutware hari icyo urenzaho mbere yuko nawe ugira icyo uvuga ati mu by'ukuri ati madamu ntabwo mbeshyeye ibintu avuze nibyo atarika mbabarire rwose narashiriwe amagambo yanshizemo yemwe amagambo yarashize mushaka uburyo mushaka amagambo kuri Google arahari mujye gushakisha amagambo arambwira atari kubu ngiye kuyashaka njye mbona yo mubwira buriya abagore ntibakeneye ibitenge byinshi bakeneye ibitenge bibiri n'amagambo umunani mugabanye inyama muri firigo mwongere amagambo urazana inyama ukarunda utavuze aho zavuye bakeneye kumva mwirinde gushirirwa niba umugore waramuzanye waramumenyereje kumubwira niba ugeze mu rugo shaka inkuru umubwira kandi zaroroshye ziranahari ubu ngubu aho ukiritse hose wasanga inkuru uzinadukuru muba mufite ko ushirirwe ugere ku rwego ubura n'ibibwira uwo mwashakanye umugabo arambwira ati nambabarire rwose atumugiye kujya ashaka ibyo mubwira arangije arambwira ati ariko nanjye hari icyo nshaka kumureka ni niki arambwira ati kugira ngo mubwire iryo jambo nawe hari akantu yabaga yankoreka akankora ku mutima kagatuma mbivuga none yamushaka kubwirwa neza namwe mukora utuntu dutuma bababwira neza ubundi kuki ushaka kubakubwira ko ufite amaso nk'ay'inyana kandi ureba nk'intare erega niho ikibazo kiri nta handi ikibazo kiri abanyarwanda tugira sisiteme yo kubeshya tugira umuco wo kubeshya ugahura n'umuntu wambaye nabi ukambwira ngo yambaye neza ubu mubeshye niba umuntu yambaye nabi yambaye nabi niba asa nabi asa nabi niba areba nabi areba nabi yo sinyamenya kwe muhenge ngo mwiyi minsi nguri mu mavuta ya hehe mugaba arangije arambwira ati impamvu najyaga mubwira ko afite amaso nk'ay'inyana ati tukimara kubana mu myaka itatu ya mbere twabanye nta munsi n'umwe yajyaga ajya mu kazi cyangwa atembere ngo nimugoroba nataha ataha atanzaniye irindazi munkurikire bafite etaje baba muri etaje ariko irindazi rije mu gikapu cyatumaga urugo rwubakika mwarashiriwe kugera ku rwego amandazi yose ariko abagore namwe mufite ikibazo sinzi ahantu mwakoreye inama ubu amandazi ni ay'abana imineke ni iy'abana igikoma ni icy'abana yawurute ni iz'abana inshyushyu ni iy'abana mubona twebwe tuzabaho dute munkurikire munkurikire tuvugane turimo turaganira ku ijambo ryitwa gushirirwa ese murimo murabyumva nshaka kubabwira n'uburyo mu miryango muri sosiyete abantu bashiriwe ugomba kuza hano ukabyina ukaririmba ariko wagera kuri botiki ukamenya ko umugabo yasigaye mu rugo ukamushakira akantu umushyira hose urabyina nugera umubwire ngo nabyinye ngira uti nabyinye ariko dore yawurute erega inyange yarabikoze yakoze yawurute z'abana ntoya ikora n'ibicupa binini jya ushaka gatoya sibyo nibyo mukemura ibibazo mutya mubyoroshye mwirinde kubigira intambara turimo turaganira ku ijambo ryitwa gushirirwa ese murimo muraryumva James na Daniela baravuze ngo amavuta ntashire isoko ntikame duhore tugira dute duhore twaka dukeneye abagabo baka dukeneye abagore baka dukeneye abavuga butumwa baka dukeneye abasore baka reka ngarukira aha ngaha naza gutandukira nkajya mu byo bashakanye atari byo byanzanye ariko nagira ngo mbatangarize ko mwunga abantu barashiriwe urasura umurokore ho kugira ngo agusengere agahita gushyiriramo furashe ngo reba ngo ibintu byasohotse mwarashiriwe gute mu ngo zanyu mureba biriya binjira mu ryinyo urasura umurokore kubwira ibintu Imana yamukoreye mugataramira kuri runaka ndabinginga mwiyiranca watuzamo turashaka kuza kwinginga Imana twaravuze ngo turaza gusinya iminota yo gusenga turaza kubwira Imana ngo twarashiriwe ongera uduhereze ongera ibihe byiza byongere bize nihuse abo tutabanye ejo twarahe tubonye umugabo witwa nde Eliya ntabwo twabonye umugabo witwa Eliya umugabo witwa Ishubi umugabo ngo utari ufite igihagararo
ariko umugabo ngo wigeze kuzura imbaraga abona ibintu ahabu yakoze mu gihugu aravuga ngo atari Imana ibimbwiye nta muntu bintumye ngiyewe kubera ukundi kumva ntashiriwe nuzuye ngiye guhagarika imvura iyo umuntu atari yashirirwa afata decision afata ibyemezo akavuga ngo byange bikunda Imana izashyigikira Eliya ajya kwa Ahabu ajya ibwami aramubwira ngo Ahabu wazanye Yezebeli mu gihugu uzana abahanuzi ba Bali na ba Asher none ngiyewe Eliya nk'umuhanuzi w'Imana nkurikije uburyo ndi kumva ibihe byiza bindimo mpagaritse imvura imyaka itatu n'amezi atandatu izongera kugwa nabivuze iyo umuntu atarashirirwa ahagarara kukura akakuvuga Imana ikamushyigikira Imana iri mu ijuru iravuga ngo Eliya ikintu ukoze nanjye nakagikose ariko ubwo icyo cyemezo ufashe abandi nibabura amazi wenza yaguha jya kukageza ikareti ese murimo muranyumva ajya kukageza inganwa amazi ngo Imana igera ku rwego imwishimira ibwira ibikona ati mumushyire n'inyama nazo bimushyira inyama n'imigati yari yararya turi ku ijambo ryitwa gushirirwa agarutse ngo yiyereka Ahabu Ahabu amurebye aramubwira ngo Eliya ni wowe n'ibyago wateje Isiraheli aramubwira ngo ntabwo ari njye wateje Isiraheli ibyago ahubwo ni wowe n'inzu ya so niba ubihakana fata abahanuzi ba Bali na ba Ashera tujye ku musozi w'i Karumeli ngo bajya ku musozi Karumeli bari bafite imfizi ebyiri ntabwo ndaza kuhatinda ejo narabivuze arababwira ngo nimutambe twaraye turebye ukuntu abahanuzi ba Bali batambye twaraye tunenze Bayali Bayali twasanze hari ibintu bitatu twayigaye ese murabyibutse twasanze Bayali ari inzererezi ngo barayishatse barayihamagara basanga yazerereye ariko Imana yacu ntizerera aho uyihamagariye hose irakwitaba icya kabiri twaneze Bayali Bayali ngo ugisinzira ariko Imana yacu twasanze ntiyaryama twashira icya gatatu twaneze Bayali nta muwigira ngo izigere uko abantu babo bitemaguye bakava amaraso ariko iyacu irumva nimuvuge ngo amen Eliya amaze gutamba twasomye ibice 18 amaze gutamba igitambo ngo ahamagara umuriro w'Imana ngo uva mu ijuru twika igitambo kirashya afata abahanuzi ba Bayali ngo arabajyana arabica amaze kubica Yezebeli ngo arabimenya aha batekereza Yezebeli ibyo Eliya yakoze Eli ngo Yezebeli atuma kuri Ahabu nagize ubwoba gushirirwa n'igitangaza umugore amutuma haramubwira ngo amaraso y'abahanuzi wishe uyu munsi nintaya hwanya na yawe uzamenye ko ntari umugore umuntu wahagaritse imvura imyaka itatu n'amezi atandatu umuntu wagiye imbere y'umwami Ahabu umugore aravuze gusa iyo umuntu yashiriwe akaje kose kamutera ubwoba ngo ariruka nkajya munsi y'igiti cy'umurotemu ngo yisabira gupfa aravuga ngo icyabimara ngo sindi utabasogokuruza ngo nuko ubugingo bwanjye waburangiriza ahangaha Imana iramureba ere ibintu yamukoresheje ngo marayika araza mukoma mu mbavu ngo amuha umutsima n'agacuma k'amazi ngo aranywa ngo arangije arongera araryama dufite abantu bashiriwe kugera ku rwego barya bakanywa ariko bakongera bakagira bate bakaryama marayika agaruka bwa kabiri arambwira ngo Eliya byuka urye kandi umwe urugendo ni rurerure ruragukomereye ngo arabyuka ararya aranywa iyo nda ngo ayigendera iminsi 40 ngo ajya ku musozi w'Imana murabyibutse nimuvuge ngo amen twasanze rwo gushirirwa atari ikibazo ahubwo ikibazo ni ugushirirwa ntubimenye twasanze ufite abaririmbyi bari kuririmba barashiriwe indirimbo ni imwe gusa ijambo ni rimwe gusa indimi ni zimwe gusa ugasaba umuntu ahora avuga ururimi rumwe mu rusengero tubwire Imana itwongere itwuzuze kuko twarashiriwe twaraye tubonye Samusoni nihute Samusoni waryamye ku bibero bya Delila Samusoni wigeze gufata intare n'amaboko ye Samusoni wafashe akasa ya kindogobe Samusoni wafashe ingunzu 300 ariko umunsi umwe ngo arashirirwa baramwogosha imbaraga arafite ngo zishiramo ngo ahaguruka agira ngo aracyuzuye ngo yikunkumuye asanga byararangiye udufite abantu bapfa kwikunkumura gusa no mu rusengero muzabumva ahindire nkiriya ngo ri ngo zi ngo pa ngo ro togenda nta kintu ufite niko urugamba dufite murakazana kadondo bekanyamagambo akavuka agira ngo nakamashini ntaduha umwanya ngo dutekereze nyaboneka iyo utari washirirwa uravuga tukabimenya uraririmba tukabimenya ibintu byose iyo bikoze utari washirirwa duhita tumenya ngo uyu muntu afite imari nyayo nimuvuge ngo amen minota yamfashe nari nabwiye ko uyu munsi ndakora iki ibintu biranga umuntu nari navuze ko uyu munsi ndaza kuvuga ibintu biranga umuntu washiriwe umuntu warangiye agira ibintu bimugaragaza agira ibintu bimuranga twavuze ko cyari umuntu yasaraga twamubwirwaga nuko yatoye amashashi ariko ubu ngubu nta mashashi ari ntayo bagitora ahubwo abantu basigaye basara mu gisirimu ku buryo yambara ikota akagenda yivugisha ibimenyetso by'abantu basaze dusigaye tubibona mu buryo bwinshi urabona abantu bashiriwe nabo bagira ibintu bibaranga ijambo dusomye mu gitabo cy'itangiriro ni umugabo witwa Yuda
numuhungu wa kane wa Yakobo. Uyu mugabo yarafite ibintu bitatu byatumaga Isiraheli mwemera. Yagiraga inkoni nk'ubutware, akagira impeta nk'amasezerano, yagiraga umushumi nk'ukuri. Ariko umunsi umwe ngo aryamana n'umukazana witwa Tamari, ngo ibi bintu arabimutwara. Yuda arashirirwa icyubahiro kirashira. Udufite abantu bakeneye ko tububaha, kandi nta bintu bituma tububaha bafite. Se murimo muranyumva? Kera wasuraga umurokore uvuga uti ningere yaransengera, ariko uragera ugasanga na matiki ibintu byatumaga tugusura ntabyo ugifite. Udufite n'abantu bashiriwe bavuga ngo n'ababosi ngo n'abakire baba baparitse imodoka hariya, kandi rwose nibyo. Ariko wa musuriwe mu rugo ufite inzara uvuga uti ndanywa amata n'icyayi kwa runaka, wahagera agahita azana itasi imeze nka kandi baduheramo igaburo ryera, mumurekere akazana uduta mu kantu kameze agahita abaza ngo uramutuye ko tunga urambaza utwonko waretse ntishyiriramo nkanywa. Abantu barashiriwe, ushirirwe. Ese murimo muranyumva? Yuda yemerwaga kubera ko yagiraga inkoni nk'ubutware. Ubutware ugira amagambo akuvamo niyo atuma tukwemera. Yagiraga impeta nk'amasezerano, amasezerano ufite niyo atuma tukunambaho, kuko nasohora uzatugirira umumaro. Ariko iyo amaze gutakara ntabwo tuba tukikubaha. Yuda yagiraga sentire, umushumi kwari ukuri, ariko abantu babaye abanyabinyoma. Umuntu arakubeshya buri kumwe ukabona ko akubeshye. Gushirirwa, murimo muranyumva? Yuda yaryamanye n'umukazana we Tamari, niyo magambo twasomye, arabitwara. Amagambo yambabaje aho twasomye hejuru kuri 22, yambabaje ariya magambo niyo mwayasomye, simbizi. Yohereje umugaragara ambwira ngo ngende urebe Tamari, umubwire aze afate ihene aduhereze ibintu byacu yatwaye. Ngo Tamari baramubura, barazabwira Yuda ngo wa mugore twamubuze. Sindi bamwumvisha amagambo Yuda yavuze. Yaravuze ngo nimumureka byitwarire, hatagira umenye byatubayeho. Erega barakuzi, urazwe ibyo wakikora byose, urazwe. Nimuvuge ngo amen. Reka mvuge ibintu bitandatu bisome nihuta biranga umuntu washiriwe. Wabare abakobwa bo ntago tubavuze, 10 muri 25 muri Matayo harimo abakobwa 10, 5 babapfu na 5 biki? Eh? 5 babapfu na 5 babanyabwenge. Buri ukoze comparison ugahuza wahita umenya uri mu ruhe ruhande, wamenya ni mu ruhande rw'abanyabwenge cyangwa uri mu ruhande rw'abapfu. Kuko mu byukuri ugiye kureba usanga mu rusengero twese iyo twicaye ubona twese turi abarokore, ubona turi abapantekote, ubona turi abazayoni, ubona rwose turaririmba igisimba tukabyibi, twese ubona rwose turibo. Ariko buriya dufitemo abapfu. Abyina yasoka yagera hanze kajya no mu bindi kandi yabyinaga aha ngaha. Ikizabigaragaza rero nuko uzagera ugomba gucana itabaza ryawe, nuko uzagera hari umwijima ugomba kwaka. Aba bakobwa bategereje umukwe, kandi turategereje rwose, nubwo mubona turi muri yancawa, ariko turategereje umukwe azaza. Nimuvuge ngo amen. Azaza, kandi umuririmbyi yaravuze ngo azaza ntazatinda. Azaza, ibiturimo Yesu azaza, kandi abazasanga biteguye azabajyana ngo mukwaje baracana. Sibwo bacanye batanu byanga kwaka, hariho ari ku ruhande bacana bakabona biremeye, bati mwashatse uburyo mudupasa aho mwaduhaye, ubu ni ko ushaka yanyu mavuta rero ngo tuzabaha kuyacu. Abantu bananiwe gusenga no kwirirwa mujya musengera, ufite amasengesho y'amaguzanyo babagujije kubasengera, si bibi nibyo, ariko namwe mugira urwanyu uruhari. Mukozi w'Imana usengere, ufite abana bananiye, abiwanjye uzi bameze bate? Mukozi w'Imana usengere, umaze imyaka 10 mfite diplome, nta kazi mfite, ngiye uzi nkorahe? Gerageza, gira uruhari mu byo ushaka kugeraho. Ese murimo muranyumva? Nimuvuge ngo amen. Mukwaje rero ibyabaye mwabyumvise, mureka nsome ibintu dusenga iminota yacu yadufashe. Shaka kuvuga ibintu bitandatu biranga umuntu washiriwe, ndabisoma gusa kuko kugenda detaya kimwe n'imirongo yo muri Bibiliya byantwara umwanya muremure. Ikintu cya mbere kiranga umuntu washiriwe ni ukwiyemera. Kwiyemera ni Kinyarwanda, murumva kwiyemera? Kwiyumva. Hari igihe uburi ijambo uvugamo ibintu kugira ngo abantu babyumve nk'uko ushaka kubivuga. Kwiyemera, kwihara, kwirata, kwiyemera. Dufite abantu babiyemezi, biyemera mu ivuga butumwa kumva niwe, mu ndirimba kumva niwe, mu kuyobora kumva niwe. Eliya yariyemeye agera ku rwego aravuga ngo ni njye njyenyine usigaye, we wenyine, ngo abahanuzi bose barapfuye. Barabwira ati rekera aho ngaho warashiriwe, ni we wenyine. Irambwira ngo hari 1000 bingahe? Ntabwo ari wowe gusa utabikoze, hari abandi Imana yabitse babikora. Murabyumvise? Dufite abantu ngo ngiye ngo ntaririmbye ngo ngo korari ngo ntiyakunda, ngo ndacuranze ngo nta ndabarahiye. Mugabanye ubwiyemezi, Imana ifite abantu. Ikizakubwira umuntu washiriwe aba yumva ibintu ari we wenyine ubishoboye. Imana iturinde gushirirwa. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri kiranga umuntu washiriwe ni ukutemera abandi. Icyo kintu muracyumva? Kwemerana.
iyo umuntu yashiriwe ntaba yemera abandi ntaba yumva inama z'abandi aba yumva mbega yihagije ariko iki kizakubwira kuri mu murongo mwiza utari washirirwa no kuzakenera abantu ndagira ngo utangarize ko hari ibyo udashoboye abandi bashoboye impamvu mwarimu agira atya akavuga ngo reka abantu baririmbe reka uyasenge reka uyu watuyobore nuko impano zacu ziruzuzanya iyo ugeze ku rwego wumva utashobora kwemera abandi icyo ni ikimenyetso kiranga gushirirwa kwawe ese muranyumva ntabwo sibye ko abiki gihe umwe usanga babivanze ariko ubundi ni gucuruza imyenda wari ukwiye gucuruza imyenda abacuruza ibiryo nabo bagacuruza ibiryo kugira ngo ubuzima bwuzuye ariko urasaba umuntu acuruza ibiryo acuruza imyenda acuruza inkweto acuruza tugerageza tube mu buzima bwemerana icyo ni icya kabiri kiranga umuntu washiriwe icya gatatu kiranga umuntu washiriwe n'ubwoba ahora n'ubwoba umuntu washiriwe ahora n'ubwoba akumva atabi Kigali umaze imyaka 10 waje ntase uhasanga uza ntanyo kuhasanga ntuzi imyaka usigaje ariko ubwoba bwakwishe ubusi umujyi nzawubamo tore bari gukuraho amazu yose nibayakureho ubundi bahanze ubwoba ubu nibwo bwafashe Eliya ubwoba umugore aravuga Eliya ubwoba buramurenga harirukanka arahunga aravuga mu mugore arankanze nyabuneka nimushire ubwoba yavuganye namwe haleluya Geraldine yaravuze ngo ntagacu ko guhinduka kayikarakaraho niba ariyo yavuganye nawe reka ubwoba niri terano dufite abantu baje Kigali batazi iyo bagiye baza bumvisha ijwi gusa niba utakiryumva rero uzasubirayo tu ariko niba wicara ukumvira cyahubwira ngo ninge wakuzanye nzabana nawe reka ubwoba ntimubizi ntabwo nakirwa ntanga ibizami hano dufite abantu bari mu iteraniro baje gusura abantu bagumino muri hano ndabazi baza batashye ubukwe bahita bagumino iryo jwi ryakubwiye ngo ugumino ntaho ryagiye wongera utega amatwi umve ko rikivugana nawe haleluya haleluya ubwoba urimbye yaravuze ngo niba ufite ubwoba n'amaganya bibwire Yesu isi yuzuye ibiteye ubwoba ibiduca intege rero urasabwa kuzura imbaraga zikurinda ubwoba icyo muracyumvise icya kane kiranga umuntu washiriwe ese muri murankurikira neza kubahukwa gutinyukwa kubahukwa gutinyukwa nibibonetse byose kubahukwa gutinyukwa nibibonetse iyo umuntu yashiriwe ibintu byose biramwubahuka ibintu byose biragutinyuka ese muri murumva aya magambo iyo ubona Samson Delila amutinyuka akamubwira ngo imbaraga ugira zivahe ubona basigaye baradusuzuguye abantu basigaye baradutinyutse umuntu ntatinya kubwira ngo tujyane mu kabari ibintu byaratwubahutse ibyari bidakwiye kutwubahuka umuntu akaguhamagara kumva ibintu akubwiye iyo umuntu yashiriwe arubahukwa aratinyukwa ibyamutinyaga byose biramutinyuka ibyo ni bimwe mu bimenyetso byo gushirirwa haleluya kuko n'umugabo upima ibiri jana akana kakobwa k'ibiro 20 kagenda kamuhagatiye nk'agatwaye ibintu byagutinyutse n'ibyari kwe gutinyuka ibyo ni bimenyetso byo gushirirwa umuntu wese washiriwe mu bimenyetso bimuranga icya kane aratinyukwa arubahukwa ugasanga n'ibintu byose byamubahaga nta kikimwubaha ugomba kugera ku rwego ubwira Imana ngo numva narashiriwe hari ibintu byantinyutse kandi byarantinyaga hari message utarukwiye kwakira mpamvu umuntu uriya muntu atinyuka kwandikira turiya tu message dupfuye warashiriwe uramusubiza mubitekereze ufata umwanya utekereza hadukwe kujya tunabaha umwanya tugashyiramo agapoze nuko iminota iba yihuta ubundi ukabitekereza ukabyumva kuki biriya bintu byagutinyutse kuki biriya bintu byakubahutse kuki ariya amagambo bayakubwira kubera iki habaye iki ni ugushirirwa icya gatanu kiranga umuntu washiriwe ni ugufata imyanzuro y'abanyabwoba ufata ibyemezo by'abanyabwoba iyo umuntu yashiriwe imyanzuro afata ibyemezo afata biba ari iby'abanyabwoba kibona umuntu w'umugabo ufata icyemezo cyo kujya munsi y'igiti ngo cyari igiti gifite amakakama akugwaho ugapfa gufata ibyemezo bipfuye bigayitse umuntu w'umugabo ufite umugore wamaranye imyaka 10 akumva ngo batandukana uri fo kabisa icyo cyemezo kiragayitse ibyo ni ibigaragaza ko washiriwe ufata ibyemezo
udufite abantu bafashe ibyemezo byo kutazashaka kavuga muri kicukuntu ubuzima bumeze nzaba padiri wo muri ADPR ibyo cyemezo wafashe kiragayitse sicyo mu bimenyetso by'ubwoba harimo gufata ibyemezo bigayitse udufite abantu bagiye gufata ibyemezo bigayitse bipfuye ese muri kunyumva udufite abantu bafashe ibyemezo byo kutazabyara ngo muri kicukuntu ubuzima bumeze ngo sinzabyara icyo cyemezo wafashe kiragayitse ibyo ni ibimenyetso by'abanyabwoba dufite abantu baze gukora ubukwe ngo amafaranga bashaka ntaragerwaho uri umunyabwoba warashiriwe ufata ibyemezo bigayitse murimo muranyumva mu bimenyetso biranga umuntu washiriwe harimo gufata ibyemezo bipfuye ibyemezo bigayitse ibyemezo ufata nibyo bigaragaza urwego uriho ushirirwa haleluya haleluya kandi hari ibyemezo dufata Imana ikakureka avuga ngo uyu muntu nkurikije icyemezo yafashe ndamushyigikira ndabona atari yashirirwa kuko hari ubuzima tubamo hari situation tunyuramo kubera ukuntu ibintu bigoye kuvuga ngo nkurikije ukuntu ibintu ndikubibona ibi ntibimbere rwose warashiriwe niba ugeze ku rwego wumva bitagukwiye kasoreze kuraka kuko nakavuze ubwo mperutse ahangaha amagaza ahangaha dufite amasezerano menshi Imana yaduhaye ariko kubera amajwi ya Satani tugenda ducika intege tukagenda dusubira inyuma kandi nta sezerano ryose rigaruka inyuma ahubwo nyirarya ararisanga ese murimo muranyumva ndumwe mu bantu bafite amasezerano menshi muri menshi ifite nababwiye rimwe ritari ryasohora ariko ntegereje imana yambwiye imodoka imbwiye imodoka ntiyambwira umushoferi sigarana ikibazo ndavuga niko imbwiye imodoka ntiyambwira umushoferi nkaba ntazi gutwara imodoka nimpa nzabimaze iki fata icyemezo jya kwiga amategeko y'umuhanda ngezeho ndatsindwa narabibabwiye muri notari imwe subirayo kabiri ndatsindwa mbura rimwe mvuye ijwi rirambwira ati n'ubundi niwanyu ntawe atwaye imodoka reka mbabwire satani harya satani gufatira ibyemezo nawe ukabyakira so ukavuga rero ko nubundi koko ibi bintu koko ko ni wacu nawe yitwaye ndi kurwana n'iki ndaza nigira mu rugo mbivamo bantu mira kicukiro mu giterane cyo gushima imana bahereza promosiyo abantu batanu ngo bashime haza umusore wa mbere gushima aravuga ngo ashimye imana ko yamuhaye provisoire akoze inshuro 38 mpita mvuga nti mana mbabare ndasubirayo niba umuntu urakoze 38 njyewe nkaba nkoze kabiri aya ibingibi n'amajwi yitera bwo ibyemezo ibimyanzuro ibyemezo rafashe sibyo subiraho bwa gatatu ufata code subiyeyo nyina mbwira imana nti mana niwe mbwira imodoka undinde guseba ngeze yo kunshuro ya gatatu mburi notarimo ngeze mu rugo madame arambwira ati ariko nta kibazo ufite urumva uri tayari buri munsi kuri polisi kumuhima abapolisi bakubona wagarutse uhora kuri kamera kuri televiziyo bakubona ntibabona ko ufite ikibazo noneho nk'umuntu nanjye numva mbaye nkugize nka kamera mvuga ariko si ibyo bintu buvuga we wazagiyeyo arambwira ngo wansabiye code musabira code nanjye ndayisabira ndavuga nti ibyo byose reka nanjye mfata code mfata n'iyanjye tugenda turi babiri njye nawe muri sare kuri polisi bamuha mashini ye banyishaza mu kindi gihande dutangira gukora ku mutima mbwira imana nti undinde umugore kuko numvaga natsinda ntaraza kumukira numvaga mbwira imana nti umbabarire nakoze umutima uhagaze ibyuya byandenze nikubwira imana nti mana ikimenyetso cya gatano kiranga umuntu washiriwe mwacyumvise gufata ibyemezo bitari byo kumva hari ibintu bitazakunda turakora nkajya nzamuye umutwe ngo ndebe iyo yicaye nkabona arahuze ari biza ari gutayipinga ukuntu nanjye ndatayipinga ndemeza 20 urya bari namyinshi kuri bya bibazo yari ku cyanyuma numvaga nujuje pe gusoza ikizamini nkereka aho ndazamura mubise ku manota sanga hari 11 niyo yagarutse ku nshuro ya kane nabuze rimwe ubu ndasohoka ndanyura he mwakagira imana twarasohotse tugeze hanze kuri ku marembo ya polisi mbona madamu ari kuza aseka yishimye araza arampobera ambwira ngo sheri mbonye 18 yeswe arangije arambwira ngo se wowe ubonye angahe mbonye 11 atariko nawe ufite karande ni ukuri 11 ngo ufite karande yahise ambwira arambwira ati rero urabona ko ibyo uko byamera kose amasezerano yanjye ashobora kuba yihuta kurenda yawe ngaho ndihira imodoka njye kwiga imodoka nahise mushakira ishuri ry'imodoka hajya kwiga imodoka ubu ari kwiga gutwara ajya anyereka n'utuvideo ari gutwara ariko amaze kujya kwiga naricaye ndiganiriza ubu umugore azajya ntwara ubu koko ubu ndicaye umugore ari kwiga imodoka ubu niwe uzajya ntwara njya gusaba indi kode ya gatanu ntawe mbibwiye nawe ntamubwiye ndagenda ndasoma ndasenga ndaboroka subira muri sare ku muhima ku itariki 15 z'uku kwezi kwa mbere ngezeyo ndakora nsoza ikizami nkubize ku manota 18 eh 18
Ese mbwira mwarimo nti nayibonye ndayifite kuko iyo natsindwaga naza ahubwo yandi natsinzwe ariko nawe ejo wundi yabonye perimi warashimye ntabwo urashima Jean Paul nawe ejo wundi yabonye perimi yarakoze kabiri urumva nawe byagarukiye hafi biriya byemezo wafashe ntabwo ari iby'abanyabwoba umunyabwoba ntasubirayo hahita yumva byararangiye iyo rero umuntu yashiriwe icya gatanu kimuranga ni ugufata ibyemezo by'abanyabwoba ese muranyumvise ya minota yadufashe usigaje kimwe reka nkivuge dusenge icya gatanu kiranga umuntu washiriwe icya gatandatu kiranga umuntu washiriwe ni ukutizera iyo umuntu yashiriwe yizera kandi ruka rimwe 45 yaravuze ngo hahirwa uwizeye ku ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora rero iki cyumweru uyu munsi nyirango ni tariki ya mbere yego y'ukwezi kwa gatatu rero tubwira Imana ngo twarashiriwe dushaka gutangira ukwezi turi fu twuzuye 2024 ndumva nkeneye ku mugore udasanzwe ndumva nkeneye ku mugabo udasanzwe ndumva nkeneye ku mvuga butumwa udasanzwe ndumva nkeneye ku mucuruzi udasanzwe ndumva nkeneye ku muhanuzi udasanzwe utarashiriwe iyo washiriwe ibije byose niwe bigwaho iyo wuzuye yitabaza ryaka iyo umuriro waka iyo isoko itakamye uhora ukenewe uburi imari kubera iki ntabwo washiriwe iyo ubona abantu batagusura ukabona abantu bataguhamagara ukabona abantu batakwitaho nta kintu ufite ngo abantu ngo nibakimpamagara ngo abantu ngo nibakinyandikira ngo abantu bagikanda akanyenyeri baragakanda ufite iki cyatuma bagakanda bwira Imana ikugarura ibihe byiza nimuvuga ngo amen munyemerere dusigaje 5 tuyifate tuyisengemo posiyo turasengamo sinzi yariyo ariko tukwiye kubwira Imana ngo dukeneye kongera kumva ibihe byiza muri twe dukeneye kumva ubuzima butembera dukeneye kumva kandi abantu bashiriwe bakonsoma cyane batarashirirwa iyo abantu bashiriwe ari benshi bakagusanga ari benshi barakuvoma kugera ku rwego ushirirwa nawe ntubimenye ugashiduka warabaye nkabo rero turabinginga bene data tujye tuza kubabwiriza hano twasenze ariko namwe muze mwasenze iyo uri kubwiriza abantu basenze ntaguvunika ariko iyo uri kubwiriza umuntu udaherutse gusenga arakureba akagukanurira ukagira uvuga uti ndabukizwa n'iki hari nubwo tukureba twagira ngo uri umurozi kandi utaroga kubera ukuntu nta bihe byiza bikurimo umuntu murokore mu rusengero yarafashwaga ariko kujya mutakirira ko umuntu yafashwaga akarira amarira yabashizemo siko mukanura amaso yabaye imituku yose niki cyabaye barukora icyabarangaga n'ibyishimo nimuvoma mu rusengero kabona abantu barambuye amaboko kabona abantu barize kabona abantu bapfukamye kabona abantu bahezagiwe none umuntu aza kwicara akagira kandi ukagira ngo yaje mu nama y'abaminisitiri mworohe tubwira Imana ngo twarashiriwe turumva twifuza kongera ukaduhereza bya bihe none se ko ntaza kongera kuvuga ejo narabibabwiye ko byambye kuvuga ngo bikumutwe ngo humirizaho iyo washire urabimenya ntabyo humirizaho ntabyo tukuririmbira wowe uri mu iriteraniro ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatatu ukaba wumva hari ibihe byiza ukaba wumva hari uburyo washiriwemo haba mu buryo bw'umwuka haba mu buryo bw'umubiri ukeneye ko tugufasha kugusenga ariko natwe twisengera ngo wongere wuzure kandi itabaza ryawe ryake wahaguruka se tukabibwira Imana wahaguruka tukabwira Imana ngo dukeneye ko itabaza ryacu ryongera rikuzura ryongera rikwaka ndumva narashiriwe urakoze nagira ngo dusenge mani baho umugisha kandi baho umugisha ndabona hari ababyumvise kare bahagurutse ibi byo ndikifuza umuntu wese ngira ngo yagira haguruka tubwira Imana ngo turumva twifuza ko amatabaza yacu yongera akaka turumva twarashiriwe reka rero nubundi twinyinga umushumba wacu Albert yagira hano hino atiyobore muri uyu mwanya wo gusenga Imana asaha yacu abayiruka ubundi twagasenze twese namwe tukabaha mu gasenga ari ku mwanya bari mutoya ari kirisengesho reka rituyoboremo twarashiriwe dukeneye kubwira Imana ikongera ikatwongerera imbaraga biriya bimenyetso biranga umuntu washiriwe tuvuze bitandatu ugenzure wumve ibijya bikugeraho wumve ibikwataka ibyo ari byo bwira Imana ngo bindabyirukanye simbishaka ku buzima bwanjye ushumba mudufashe dusenge tugiye gusengera kino cyifuzo ariko Imana yahaye message niwe tugiye gusaba kugira ngo asenge iyo umuntu arimo asengera iteraniro agira ihishurirwa akagerekwa akagira icyerekezo yumva yifuza kuko ijambo ari bivuga abantu baza kuryakira baza guhagararamo nuko yifuza ko bamera ndagira ngo rero n'ubundi ni ugiye kugisengera kugira ngo adusengere kandi kugira ngo aho wacitse intege aho wumva yuko usigaye uri vide kugira ngo iyo vide Imana yuzuze kandi kugira ngo Imana yongere isuke
imbaraga zayo muri wowe kugira ngo wongere uhembuke nasenge namara gusenga nanjye nasengera ibyifuzo kandi Yesu baho umugisha arakoze cyane ndumashaka ko dusenga ariko by'umwihariko kirya kintu cya gatanu kiranga umuntu washiriwe cyitwa gufata ibyemezo cyangwa imyanzuro y'abanyabwoba urumva ari cyo kintu mpaswe gusengera cyane umuntu uri mu iriteraniro wumva hari icyemezo yafashe kitari cyo uwo muntu ndumashaka kumusengera by'umwihariko ndumva mbihawe niba uri mu iriteraniro ukaba hari umwanzuro wafashe w'icyemezo kigayitse kitari cyo kubera ubwoba utambuka uzahanga ngusengere ngiyumvishemo icyo cyemezo wafashe sicyo ni cy'abanyabwoba niba hari umwanzuro wafashe wumva utagomba kukugeza kubyo ugomba kugeraho ngwino tubisenyera hangaha tubwire imana ngo uyu muntu yafashe cyemezo cy'abanyabwoba turamuzamuye mu bundi buryo natambuka umuntu ndamuhawe ndumashaka kumusengera kugira ngo imana igire ikikora mwitinda kandi numwanya muta masaha yacu abayiruka nari buza mushaka gusengera umuntu wafashe cyemezo cy'abanyabwoba uwo mwanzuro wafashe siwo washaka wabyara wakiga wacuruza wakurira indege abana bawe bakiga neza ibi byemezo wafashe sibyo warya neza wakambara neza bakoze imana mutambuke mu dufashe dusenge mwarimo na pastor Charles muzenguruka aba bantu ubundi senge namwe mugira amagambo mu baturaho wabyara waheka icyemezo wafashe sicyo imyanzuro y'abanyabwoba yiveho ngo warize ni wabona akazi wakabona wakabona abana wabyaye ngo ntibakiga ahantu heza bahiga ngo ndwara urwaye ngo ntiyakira yakira ibyo byemezo wafashe sibyo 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 bakoze imana barambura ibiganza byerekeza ahangaha namwe iterana muhagaze namwe murambura ibiganza byerekeza ahangaha dukuri uyu mwanzuro kwa abantu bafashe ibi byemezo bafashe mureke tubibakureho murambura ibiganza mwerekeza ahangaha namwe mu mfukame murambura ibiganza mana nziza uyu ni umunsi wa gatanu iyi ni tariki ya mbere turagamburuje turasenye aba bene data barumvise barashiriwe bafata ibyemezo bafata imyanzuro y'abanyabwoba turi mu iteraniro Nyarugenge turi muri ranca wa ya saa sita turasenye imbaraga iyo ariyo yose y'icyemezo bafashe aba bantu bakira aba bantu bacuruza aba bantu bakiga aba bantu bashingirwa aba bantu babyara imyanzuro bafashe turayikubita hasi izina rya Yesu ubwoba ubamare ubamare ubwoba barinde gushirirwa ubahereza amavuta amatabaza yabo yuzure ayi dukeneye amashimwe azava mwababantu bazaze bahagarare hano bavuge ko bavuguruje imbaraga z'abadayimoni bavuge ko babonye ukuboko kwawe bavuge ko babonye imbaraga zawe ngaho bagirire neza abafite abana abatari bababona abafite akazi abatari akabona abataha mu ngo zabo abagikodesha turaseze ububakira ubuzima tugukomeye amashyi tukuvugirije impundu aya mashyi ni ayawe izi mpundu ni izawe tugire neza muri byose mu izina rya Yesu amen mukomere imana amashyi menshi cyane usubire mu myanya yanyu kwakira umushumba wacu atuyobore gusengera ibi byifuzo twinjira muri weekend imana ibahereze umugisha amen.